Abana, dusome igitabo. bizadufasha mu buzima. Mumpe urubuga nsome. Abana, ndabasuhuje cyane. Mbahaye ikaze muri uyu mwanya ungana n'iminota 15, ababyeyi babaha ngo musome ibitabo buri munsi. Mubashimire cyane. Gusoma ibitabo nibura iminota 15 kandi buri munsi ni byiza. Bituma mumenya gusoma neza kandi vuba. Bityo bikazaborohera kwiga n'andi masomo. Uyu munsi rero, agatabo tugiye gusomera hamwe ni agatabo kari mu cyiciro cya 3. Kagenewe gusomwa n'abana bimenyereza gusoma, biga mu cyiciro cya mbere cy'amashuri abanza. Kitwa Umupira wa Sano. Aka gatabo karimo inkuru imwe mu zahize izindi mu marushanwa ya Andika RWANDA ya 2019. Kanditswe n'UWIMANA MELANIE. Yanditse iyi nkuru afite imyaka 17, yiga mu mwaka wa mbere w'amashuri yisumbuye. Nzajya nsoma, ningera hagati mbabaza ibibazo. Numve ko ibyo turimo gusoma urimo kubisobanukirwa neza. Kandi nindangiza gusoma, muramfasha dusomere hamwe. Ndagushimiye cyane ko ugiye gutega amatwi nkagusomera. Nkakubaza ibibazo ukansubiza. Kandi twarangiza, tukongera tugasomera hamwe mu ijwi riranguruye. Ngaho reka dutangire. Utega amatwi, sibyo? Umupira wa Sano. Sano yabanze umupira wo gukina mu birere. Awutaka amabara meza anyuranye. Bukeye awujyana ku ishuri. Isimbi bigana awubonye arawukunda cyane. Isimbi asaba Sano kuwumutiza. Yashakaga kuwukina ageze mu rugo. Ngaho subiza. Sano yabanze ata umupira. Twasomye ngo Sano yabanze umupira mu birere. Ngaho dukomeze dusome. Sano arawumwima. Isimbi biramubabaza cyane ararira. Mugisha yiruka amusanga. Nuko amubaza ikimuriza. Isimbi abwira Mugisha ikimubabaje. Sano yari yanze kumutiza umupira. Ngaho subiza. Isimbi yarijijwe n'iki? Twasomye ngo Isimbi yarijijwe nuko Sano yari yanze kumutiza umupira. Ngaho dukomeze dusome. Mugisha yinginga Sano ngo awumutize. Sano aranangira. Isimbi arushaho kubabara. Sano aza kwibuka akamaro ko gukina. Harimo kuruhuka no kunguka inshuti. Nuko yemera gutiza Isimbi umupira. Isimbi awakira yishimye. Aramushimira. Ngaho subiza. Kuki Sano yaje guha Isimbi umupira? Twasomye ngo Sano yaje kwibuka akamaro ko gukina. Ko harimo kuruhuka no kunguka inshuti. Ngaho dukomeze dusome. Isimbi atashye, yihutira gukora umukoro. Arangije, ahamagara abandi ngo bakine. Bose babonye umupira wa Sano baratangara. Babonaga ari mwiza cyane.
biyemeza kujya gushaka ibirere. Babanga imipira imeze nk'uwa Sano. Ngaho subiza. Ni iki Simbi yihutiye gukora mbere yo guhamagara abandi bana? Twasomye ngo Isimbi yihutiye gukora umukoro. Ngaho dukomeze dusome. Bukeye basubira ku ishuri. Isimbi ashyikiriza Sano umupira we, anamwereka uwe yabanze. Sano ashimira Isimbi ko atangije umupira we, kandi ashimishwa n'uko Isimbi yize kubanga. Ngaho subiza. Kuki Sano yashimiye Isimbi? Twasomye ngo Sano yashimiye Isimbi kuko atangije umupira we. Ngaho noneho dusubiremo iyi nkuru yose tudahagarara, kandi nawe umfashe dusome mu ijwi riranguruye, sibyo? Reka dusubire ku ipaji ya mbere. Umupira wa Sano. Sano yabanze umupira wo gukina mu birere, awutaka amabara meza anyuranye. Bukeye awujyana ku ishuri. Isimbi bigana awubonye arawukunda cyane. Isimbi asaba Sano kuwumutiza. Yashakaga kuwukina ageze mu rugo. Sano arawumwima. Isimbi biramubabaza cyane, ararira. Mugisha yiruka amusanga, nuko amubaza ikimuriza. Isimbi abwira Mugisha ikimubabaje. Sano yari yanze kumutiza umupira. Mugisha yinginga Sano ngo awumutize. Sano aranangira. Isimbi arushaho kubabara. Sano aza kwibuka akamaro ko gukina, harimo kuruhuka no kunguka inshuti. Nuko yemera gutiza Isimbi umupira. Isimbi awakira yishimye, aramushimira. Isimbi atashye yihutira gukora umukoro. Arangije ahamagara abandi ngo bakine. Bose babonye umupira wa Sano baratangara. Babonaga ari mwiza cyane. Biyemeza kujya gushaka ibirere. Babanga imipira imeze nk'uwa Sano. Bukeye basubira ku ishuri. Isimbi ashyikiriza Sano umupira we, anamwereka uwe yabanze. Sano ashimira Isimbi ko atangije umupira we, kandi ashimishwa n'uko Isimbi yize kubanga. Urakoze cyane gusubiza ibibazo nakubajije. Noneho ngiye kukubwira icyo ukora. Wagerageza gushushanya umupira ubanze mu kintu icyo ari cyo cyose, ukawereka uwo mubana mu rugo. Wakoze cyane gusoma igitabo, kandi ujye usoma buri munsi. Uri umwana mwiza